amatike abandi bari kugenda rwose bagaragaza ko umunsi w'ejo abantu bazishima cyane muri BK Arena. Ariko kandi hari n'ibindi bitaramo binini biteganyijwe mu Rwanda, by'umwihariko ubwo navuga igitaramo cya Davis T giteganyijwe ku itariki 29 z'ukwezi kwa 11. Ubu nitwaje fest iri kuvugwa, ariko nacyo ntabwo kireka kuvugwa kuko umwanya ku mwanya abantu bari kugenda bibukiranya. Hari igitaramo cya Israel Mbonyi kizaba tariki 25 z'ukwezi kwa 12. Hari igitaramo cya The Ben kizaba tariki ya 1 z'ukwezi kwa 2 2025. Ni amahandevu manini abanyarwanda bakwiye gucaho akarongo kuri kalendari kugira ngo bazabyitabire. Ariko kandi umuhanzi witwa Dramati wo mu gihugu cy'u Burundi nawe yifashishije imbuga nkoranyambaga ze agaragaza ko agiye gutaramira hano iwacu mu Rwanda. Nta nubwo azaba ari wenyine, azaba ari kumwe na Aline Sano hano rwose i Kigali mu Rwanda ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 11 2024. Umwe mu bahanzi bakiriwe neza n'abanyarwanda, cyane ko yanakoranye n'abahanzi batandukanye barimo na Juno Kizigenza, indirimbo bakoranye yitwa Your Love ikunzwe cyane. Ikindi kandi yakunze kugaragaza ko abahanzi nyarwanda akunda kubigiraho byinshi mu biganiro agenda akora mu bitangazamakuru, avuga ko yigira byinshi kuri ba Bruce Melody ba Juno, bakamwigisha uburyo yakora umuziki nka business cyangwa se ukamwinjiriza amafaranga. Kandi umwe mu bahanzi bakomeye mu gihugu cy'u Burundi, afite n'ibitaramo azakora muri Canada, hari ibyo yaravuye mu Dubai, urumva ko ari umuhanzi ukomeye. Ikindi kandi nuko mu buryohe bwa weekend hari aba DJ bazwi mu gihugu cya Afrika y'Epfo witwa DJ Luna ndetse na DJ Dolly, aba nabo bari gutarama rwose mu mujyi wa Kigali muri iri joro tariki ya 25 z'ukwezi kwa 10. Urumva ko ari byiza cyane. Mu minsi ya vuba uwitwa Afrique wamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye, ariko navuga ko ziba ziyowe n'iyitwa Gatunda kuko rero yabaye ikimenya bose, yahishuye igituma mu by'ukuri adaherutse gushyira igihangano hanze. Heruka gushyira hanze indirimbo mwaka ushize ariyo yitwa Shadia. Abantu benshi bakunze kumwinura bavuga ko ari umunebwe cyangwa yiraye, ariko mu by'ukuri yahishuye ko yagize ibibazo, yagiranye ibibazo n'abamurebereraga, by'umwihariko witwa Real Park wanamuhaga imbuga nkoranyambaga z'akabari zashyiraho umuziki. Bo rero ngo ubwumvikane bwaranze binatuma uwitwa Afrique yarashinze umuyoboro mushya wa YouTube ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga nshya, ari nazo zizashyirwaho album ye nshya igiye kuzajya hanze. Ni album yatangaje ko yitwa ngo ni In to Stay, bivuga ko yaje mu muziki aje kuhaguma. Yitegereje rero ego tugiye muri Nigeria. R-Star yakoze ikiganiro n'umunyamakuru, by'umwihariko agaruka ku buzima bwe bw'ubwamamare, ariko nanone nta akunda kubazwa ku bijyanye n'urukundo. Ni ikiganiro yaganiraga n'uwitwa Coco Jones, arasanzwe no mu muziki, yaganiraga igitangazamakuru bita Rolling Stone, avuga ko atazigera akundana n'umuntu wo mu muziki. Ati nzakundana n'umubiliyoneri cyangwa ubwo no mu miliyarderi, ati ubuzima butarimo stress rwose. Ikindi kandi nuko witwa Rihanna yavuze ko yakwishimira gukorana n'umuhanzikazi witwa Billie Eilish. Rihanna aheruka gushyira hanze indirimbo 2023, kandi nayo niza ndirimbo bita soundtrack zumvikana muri filime, indirimbo yitwa Lift Me Up yasohotse muri Black Panther. Urakoze cyane Kareme, dosiye wakoze nawe. Urakoze cyane. Abadukurikiye aho muri hose mukomeza mugira ijoro ryiza.